Ivugurura n'ubugorozi n'ibintu bibiri ariko ntibitandukana. Niba ushaka kugorora banza wivugurure, niba uzakora umurimo wemerwa n'Imana. Muraho nshuti bavandimwe, turabashuje Uwiteka bahire. Iyi ni wa mwanya w'ibyigisho byiza by'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi. Muri uyu mwanya rero tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo umukristo muzima cyangwa se umukristo nyakuri. Noneho mbere yuko dutangira reka dusenge. Data mwiza uraheraho mu ijuru, tugutambiye ishimwe ko tugejeje muri aya masaha tugihumeka. Tugusabye imbabazi z'ibyaha byacu byatugaragayeho mu masaha yose ashize. Tugiye kwigana ijambo ryawe n'abawe, turakwinginze ngo ijambo ryawe ribe ko ari inkota icyaya mugi yombi, twese ridufashe ari njye uvuga n'abaryumva, bazakomeza kuryumva, rizaduhesha amaherezo meza. Tunyambaje mu izina rya Yesu, amen. Nkuko tumaze kubabwira insanganyamatsiko y'ibyo tugiye kuganira, ni ubukristo nyakuri cyangwa se buzima. Iyo ikintu ari cy'ukuri burya kiba kinafite n'ubuzima. Noneho umukristo nyakuri mu isi, iyi si yamaze kuba isi ya monde chrétien, ni isi ya gikristo. Iyo bavuze ngo ni isi ya gikristo, ni abantu bose bemera Kristo ko ari umwana w'Imana, abandi bakamwemera ko ari we Imana, ariko bemera ko ari Kristo. Uburyo abantu bamwemera butandukanye, ariko bakemera ko ari umwana w'Imana cyangwa se Imana. Iryo zina ryo kuba bemera uwo Kristo nibyo bitumye ku isi umugabane munini abamwemera bose bitwa ko ari abakristo. Ariko ntabwo iryo zina ritangwa, ntabwo ari wo mugambi Imana itanga iriya zina, cyangwa se bari abantu abakristo. Ntabwo ari cyo bisobanuye gusa ko umuntu yemeye Kristo. Ni byiza ko kumwemera ni indi ntambwe, cyane ko hari n'umugabane munini ku isi utemera Yesu, ariko ugereranije n'abemera Yesu niwe mutoya. Ubwo mu ijambo ry'Imana, impamvu abantu bemererwa bitwa abakristo bitandukanye n'iryo zina. Cyo ko ushobora kuryitwa ukitwa umukristo ariko utari umukristo nyakuri, ubwo bikaba kubyitwa akaba nta gaciro bimaze, ntacyo byakumarira. Ubwo rero noneho kugira ngo umuntu abe ari umukristo nyakuri hari icyo bisabwa. Mu gitabo cyitwa urwa mbere rwa Petero niho hari amagambo dusoma, igice cyaho cya 4 umurongo waho wa 16. Ariko umuntu nababazwa azira kuba umukristo ntagakorwe n'isoni, ahubwo ahimbaza Imana ku bw'iryo zina. Aha batweretse yuko umuntu aramutse ababajwe ariko ahorwa kuba ari umukristo ntagakorwe n'isoni, ngo ahubwo ahimbaza Imana ku bw'iryo zina. Icyo dushaka muri uyu murongo birumvikana ko aha ni ukugaragaza ubukristo ko bwanditswe bunaboneka no mu ijambo ry'Imana. Mu gitabo cya Timoteyo, muri Timoteyo naho hari undi murongo uri budufashe, urwa mbere 3 umurongo waho wa 6, niho hari amagambo ari kuvuga ngo kandi ntakwiriye kuba uhindutse umukristo vuba. Turagarukira aha, umuntu ashobora kuba ahindutse ari umukristo ariko mushyashya wa vuba, hari n'abamazemo iminsi. Ubwo byumvikane yuko
burya ubukristo mu ijambo ry'Imana dusoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, naho mu 11:25 niho handitse amagambo ari kuvuga ngo kuko Barinaba yari umunyangeso nziza wuzuye umwuka wera no kwizera, abantu benshi bongererwa umwami Yesu. Kuko Barinaba yari umunyangeso nziza wuzuye umwuka wera no kwizera, abantu benshi bongererwa umwami Yesu. Aha tuhiteho, uyu muntu w'Imana ikimuranze cya mbere gitumye n'abantu bongererwa bemera ubutumwa bakongererwa umwami Yesu, ni ukubera ko uyu mugabo Barinaba baravuze ngo yari umunyangeso nziza kandi wuzuye umwuka wera no kwizera. Ubwo ibi ni ibimenyetso biranga umukristo aho ariho hose ibishobora kumuranga. Noneho 25 bavuze ngo bukeye yavayo ajya i Taruso gushaka Sawuli, amubonye amujyana muri Antiyokiya, bamarayo umwaka wose baterana n'abitorero bigisha abantu benshi, kandi muri Antiyokiya niho abigishwa batangiriye kwitwa abakristo. Muri Antiyokiya niho abantu benshi batangiriye kwitwa abakristo. Noneho impamvu biswe abakristo ni uko barebye ingeso zabo, bakareba ukuntu Barinaba ari umunyangeso nziza, bakareba ukuntu yuzuye umwuka wera, bakareba n'ukuntu afite kwizera, noneho n'uburyo bahamyaga Yesu. Ibyo kuko nta kindi kintu bagombaga gukora batagikoze mu izina rya Yesu, bibonetse ibyo bakora byose babikora mu izina rya Yesu, bituma abantu bavuga ati burya aba kuko yaba umubatizo bakora mu izina rya Yesu, yaba ikintu icyo ari cyo cyose gusenga ni mu izina rya Yesu. Byatumye bandika mu gitabo, aribyo byanditswe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cya 4 umurongo wa 12 kambere kwa 11 haranditse ngo Yesu niwe buye ryahinyuwe namwe abubatsi, kandi ryahindutse rikomeza imfuruka, kandi nta wundi agakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Uvuga ngo munsi y'ijuru ibintu byose nta rindi zina abantu bagomba gukirizwamo, niryo zina ryonyine ryahawe abantu bagomba gukirizwamo. Noneho ibyo abantu bagomba gukora ni ukubikora byose mu izina rya Yesu. Noneho uyu Yesu akaba ari wo wererezwa, akaba ari wo ushyirwa hejuru, maze ibyo abantu babonye iyi mico, babonye uko bameze, baravuga ati aba ni abakristo. Niho abigishwa ba Yesu batangiriye kwitwa abakristo. Mu gitabo cyitwa Ibihamya umuzingo wa 4 handitsemo amagambo ari kuvuga ngo page 135, turihuta 135 y'igitabo cyitwa Ibihamya. Baranditse bavuga ngo it is a wonderful thing to be a Christian, true Christian, right, peaceable, pure and undefiled. Baravuze ngo ni ibintu by'ingenzi kwitwa umukristo, kuba umukristo. Uvuga ngo ni ibintu ariko by'ingenzi, wonderful thing, ni ikintu gikomeye cy'ingenzi kwitwa, ni ikintu gitangaje, ni ikintu cyiza kuba umukristo. Ariko ntibirangiriyeho, ahubwo true Christian gusa, mbese uri umukristo nyari usa na Kristo by'ukuri, ukaba umunyamahoro, uboneye, ndetse n'udafite ikizinga. Ntabwo byihagije gusa. Baravuze ngo ni wonderful things to be a Christian, ni byiza kugira ngo umuntu abe umukristo, ariko ntabwo biba birangiriyeho. Iyo barangirizaho gusa umuntu wese wakwitwa umukristo byaba bisa nkaho nta kibazo. Ahubwo baravuze ngo ariko ukaba umukristo, ukaba by'ukuri usa na Kristo, ukagira amahoro, ukagira ukwera, ndetse no kubone no kutagira ikizinga muri wowe. Ibyo nibyo basobanuye ngo nibyo ni nko kumukristo
nicyo kintu kiba gisobanuye ko burya uri umukristo nyakuri. Mu ijambo ry'Imana dusoma ya magambo aho abantu kristo batangiriye kwitwa iri zina mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ikigice cya 16 baranditse baravuga ngo Antiyokiya niho abigishwa bitiwe abakristo bwa mbere bahawe iri zina kubera ko Kristo ari we wari insanganyamatsiko y'ibyo babwirizaga, ibyo bigishaga ndetse n'ibiganiro byabo. Bahoraga bavuga ibyari byarabaye mu minsi y'umurimo we akiri ku isi, igihe abigishwa be bari bafite umugisha wo kubonana nawe. Nta kurambirwa bibandaga ku nyigisho ze, n'ibitangaza bye byo gukiza abantu. Bavugaga agahinda n'amarira n'iby'umubabaro we mu gashyamba ka Getsemani, uko yagambaniwe, uko yakiriwe urubanza, uko yishwe, ukwihangana no kwicisha bugufi yagaragaje ubwo abanzi be bamwicaga urw'agashinyaguro, ndetse n'impuhwe nk'iz'Imana, impuhwe yagaragaje nk'iz'Imana yagaragaje ubwo yasabiraga abamutotezaga. Umuzuko we, kujanwa mu ijuru kwe, n'umurimo we nk'umuhuza w'Imana n'abantu bacumuye, nibyo byigisho bishimiraga gutindaho. Abapagani babitaga abakristo kubera ko babwirizaga Kristo kandi amasengesho yabo bakayerekeza ku Mana babinyujije muri we. Imana niyo yabahaye iryo zina ry'abakristo. Iri zina rya cyami rihabwa abantu bose biyeguriye Kristo. Noneho ahangaha batubwiye yuko abapagani babitaga abakristo kubera ko babonaga ibyo bavuga byose, ibyo bakora byose babikora mu izina rya Yesu, kuko niwe ari insanganyamatsiko y'ibyo bavugaga. Bakavuga ibyigisho yabigishaga, bakavuga ukuntu yababajwe, bakavuga imibabaro ye, bakavuga ukuntu yihanganye akicisha bugufi, yewe aganasabira n'abamutotezaga bamwica. Ibyo byose Imana niyo yanyuriye muri aba bapagani. Ubwo ni ukuvuga ngo iryo zina barihawe n'Imana ngo rinahabwa abantu bose biyeguriye Kristo. Ubwo abamwiyeguriye ntabwo ari kuryita gusa, kuko mu gitabo kimwe niho banditse, mu gitabo cyitwa Ibifuzwe byose ikigisho cya 88 ipaji ya 88 ikigisho cya 48 niho banditse baravuga ngo les prophètes ajouté déjà la cognée s'est mise à la placine des arbres, tout arbre donc qui ne produit pas de bons fruits est coupé et jeté au feu. Baravuze ngo igiti cyose kitera imbuto kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Ce qu'il faut la valeur de l'arbre, ce n'est pas le nom qu'il porte, mais le fruit qu'il produit. Igiha agaciro igiti ntabwo ari izina cyitwa, ahubwo ni imbuto cyera. Nicyo giha agaciro izina yamba igiti, ntabwo ari izina. Si le fruit est sans valeur, le nom ne sauvera l'arbre de la destruction. Niba igiti kitagira imbuto zitari nziza, nta gaciro zimaze, ntabwo zizatuma kiriya giti izina ryacyo rikomeza kubaho, ahubwo kizarimburwa. Jean dit aux Juifs que leur position devant Dieu dépendait de leur caractère, de leur vie. Yohana yabwiye abayuda yuko umwanya bafite imbere y'Imana ugadashingiye ushingiye kuba agaciro bafite imbere y'Imana gashingiye ku mico bafite ndetse n'imibereho yabo. Une simple profession de foi est inutile. Kuba gusa wamamaza ko ufite kwizera ko nta gaciro bifite. On n'est pas
son peuple si la vie et le caractère ne sont pas en harmonie avec la loi de Dieu. Yewe ntituba turi abigishwa be niba imico n'imibereho byacu bidahamanyije n'amategeko y'Imana. Ubwo ntituraba turi abigishwa be. Ruvuga ngo imibereho n'imico bigomba kuba bihamanyije n'amategeko y'Imana. Izina ryose wakwitwa, umwanya wawe urimo, nta kintu giha agaciro. Igiti ntabwo gihabwa agaciro hakurikijwe kuba igiti gifite izina ryiza. Avuga ngo avoka ngo wenda ngo ni nziza, umuzabibu ngo ni nziza, iramutse idafite imbuto zaba akari zimbi, ntabwo iri avoka ihabwa agaciro, kiriya giti ntigihabwa agaciro kubera izina cyitwa, ahubwo igihabwa agaciro ni imbuto gifite, kubera ko nizo zifite umumaro, nizo zigirira abantu akamaro. Rero mu gitabo cyitwa Ministère de la Guérison cyangwa se umurimo w'ubuvuzi, niho banditse baravuga ngo kuri papuro rwa 405 banditse baravuga ngo l'insigne du chrétien n'est pas extérieur, il ne consiste pas à une croix ou une couronne. Izina ry'ubukristo, ikirango cy'ubukristo ntabwo bigaragarira inyuma, nta nubwo bishingiye ku umuntu afite umusaraba ugaragaza ko umuntu ari umwigisha wa Yesu kubera ko Yesu yamupfiye, umusaraba ushushanya ko Yesu yamupfiriye. Oya, nta nubwo bisaba kuba ari ikamba wambaye bigaragaza ko uri umukristo, nta nubwo binasobanuye no mu yandi magambo ko hari imyenda wakwambara ngo ugaragare ko uri umukristo. Ubwo ntacyo baravuze ngo ahubwo c'est l'union de l'homme avec Dieu, ahubwo ni isano umuntu afitanye n'Imana. Icyo nicyo kigira umuntu ko ari umukristo. Noneho la puissance de la grâce divine manifestée dans la transformation du caractère convaincra le monde que le Seigneur a envoyé son fils pour le racheter. Baravuze ngo imbaraga y'ubuntu bw'Imana igaragarira mu guhinduka kw'imico niyo yemeza yuko Imana yohereje umwana wayo gucungura abantu. Aucune influence n'a pris de force sur l'âme humaine que celle d'une vie désintéressée en faveur de l'évangile. C'est un chrétien aimant et aimable. Non. Aucune influence n'a pris de force sur l'âme humaine, celle d'une vie désintéressée que reka dusome neza, baravuze ngo aucune influence n'a pris de force sur l'âme humaine que celle d'une vie désintéressée. L'argument le plus puissant en faveur de l'évangile, c'est un chrétien aimant et aimable. Baravuze ngo nta gihamya gifite imbaraga ku mutima w'umuntu gishobora nk'imico nk'imibereho itiyitaho ubwayo. Igihamya gikomeye gifite imbaraga mu kurengera ubutumwa bwiza ni umukristo ukunda kandi agakundwa. Umuhamya, ikintu kigaragaza ko umuntu ari umukristo gikomeye cyane nuko ari umukristo ukunda kandi agakundwa. Nicyo kintu gishobora kurengera ubukristo kuruta ibindi byose. Noneho twihuta mu gitabo cyitwa Ibihamya umuzingo wa 5 urupapuro rw'121 baranditse ngo true Christian will copy the pardon given them by our Savior and will be. Baravuze ngo umukristo nyakuri azaba icyitegererezo, azakura icyitegererezo cye ku cyatanzwe n'umukiza wacu, aricyo kuba umugwaneza, uworoheje, uwihangana, ugira neza, wemera kugirwa inama, utagira ukwirata, kandi akaba ari umuntu utari intagondwa, ari umuntu ushobora kumva utari mudakurwa kwijambo, ahubwo akaba ashobora kumva inama. Ni ibintu ibyo nibyo biranga ko umuntu nicyo cyitegererezo tugomba gukura kuri Kristo. Noneho
mu ijambo ry'Imana Kristo yabaye iki? Amagambo dusoma ibintu Kristo yabaye byo mu gitabo cyitwa igitabo cyitwa muri iki gitabo cyitwa intekerezo imico n'ubumuntu, nderekeza aho nshaka kugira ngo nsoreze. Baranditse ngo kuba umukristo ni 660, ngere ku iyi page 660, ndahageze 660. Baranditse ngo icyitegererezo Yesu yatanze 647. Baranditse ngo Yesu yashyikiranaga n'abandi cyane. Imibereho ya Kristo yarangwaga n'ubwiza bwo kwera ndetse n'ibikorwa by'ubugiraneza bidashakira inyungu ku bandi. Uvuga ngo iyo dushaka kwigana Kristo nk'umufasha, kandi nk'uwo twigana imico ye, ariwe cyitegererezo tugomba gukuraho imico yose. Baravuze ngo icya mbere cyamurangaga ni ibikorwa bidashaka inyungu ku bandi. Icya kabiri ni icyitegererezo mu bugiraneza. Ubwo yakoraga ibigiye yari icyitegererezo mu bugiraneza. Uhereye mu itangira ry'umurimo we, abantu batangiye gusobanukirwa neza imico y'Imana. Noneho icya kabiri mu byamurangaga, baravuze ngo mu mibereho ye yashyiraga mu bikorwa ibyo yigisha. Icyo ni icya kabiri cyamuranze, nako dusabwa kugira ngo turange nk'abakristo. Icya gatatu, yarangwaga no guhuza n'abandi nta kwinangira. Icya kane, yari umugiraneza udacogora, yari afite impuhwe. Icya gatanu, yari afite impuhwe n'urugwiro, ariko atayoborwa n'amarangamutima. Igikurikiyeho, yashyikiranaga n'abandi mu buryo bwimbitse, ariko yari afite kwifata kwaca intege abamumenyera. Yari afite kwirinda kumubuza kugwa mu bwaka cyangwa mu gakabyo, kabone n'ubwo atifatanyaga n'ab'isi, yitaga ku makene y'abantu boroheje hanyuma y'abandi. Muri iki gitabo buriya nicyo batubwiye icyo Kristo yari ari cyo. Noneho mu bintu umukristo bigomba kumuranga, mu gitabo cyitwa urugo rwa Kristo, umukristo icyo agomba kuba ibimuranga muri rusange. Ubwo umukristo cya mbere agomba, tumaze kubona ibyo Kristo yatubereye, turasabwa kubyigana. Bwa mbere ni uko batubwiye ngo Kristo yabayeho ari umuntu w'umugwaneza, yoroheje, afite kwihangana, akagira neza, akemera. Baravuze ngo nanone icyo kindi tugomba kumukuraho ni ukwemera kugirwa inama. Nanone ikindi tumukuraho ni ukutagira kwirata no kumva tutari bamukurwa ku ijambo. Noneho ibyo nibyo biranga ko umuntu ari gukurikiza icyitegererezo cya Kristo. Ikindi kigomba kumuranga, nanone baravuze ngo Kristo yariho ari we ushyikirana n'abandi, akaba ariho ashyikirana n'abandi, agafasha abandi mu bikorwa by'ubugiraneza, akabaho ariho agira urugwiro, akagira n'impuhwe abandi, akagira ndetse ngo agashyira n'ibyo yizera mu bikorwa, agabaho akora ibintu byiza byinshi, ku buryo yagira ngo nubwo atifatanyaga n'ab'isi, ariko yakitaga ku makene y'abakene ndetse n'imbabare. None mu cya gitabo cyitwa urugo rwa Kristo 413 baranditse ngo umukristo agomba kuba: icya mbere ni inyangamugayo, ni umunyakuri, agira impuhwe, agira urugwiro, akiranuka, avuga ukuri, ari umugwaneza ndetse afite n'urukundo. Ibyo noneho ibi nibyo biranga ko umuntu ari umukristo. Ni ubunyangamugayo, kumva weho mu by'ukuri utagira ibindi bikorwa byagutesha umugayo.
ni ukuba umunyakuri, agira impuhwe, agira urugwiro, akiranuka, avuga ukuri, ndetse ari umugwaneza ndetse n'umunyarukundo. Noneho ibiranga ko utari umukristo barabivuze kuri 412, baravuga ngo ibintu bigaragaza ko utari umukristo nyakuri ni ukwikakaza, ni ukuvuga amagambo mabi, ni ukutagira urugwiro, ni ukwibona, ni ugukunda kurakara, ni ukugira umwete mu gushakisha amakosa y'abandi, ni ukutagira urukundo, ni ukutagira ikinyabupfura, ni ukunenga ibyiza abandi bagezeho, ni ukubura ubugwaneza. Noneho ibyo nibyo bintu birangaje ko umuntu ari umukristo. N'utari umukristo ubwo turabyumvise. Noneho umuntu wari wese agomba kuzayabaho ikindi kiranga umukristo, ni ukubaho yumva muri we nta kibazo afitanye na mugenzi we, kandi akaba yihutira gusaba imbabazi igihe cyose yaba akosheje, kandi akaba ashobora no kubabarira abamuhemukiye atitaye ku byo bamuhemukiye ingano yabyo, ahubwo ari umuntu ushoboye kuba yakwishobora kwihanganira ibi ahemukiwe, ndetse no kuba yashobora kubabarira abamuhemukiye. Noneho ibyo nibyo biranga ubukristo. Ntabwo ari izina, ntabwo ari umusaraba, ntabwo ari umwenda wakwambara, ahubwo ni imibereho isa n'iya Kristo. Imana idufashe iduhe guhinduka duse na Kristo, tuba abakristo nyakuri, atari abo ku izina gusa, kuko utarahindutse akaba atari umukristo nyakuri, wowe ni ikibazo mu isi, arutwa n'utaramenye Imana. Ariko kwitirirwa Kristo utafite imico ngiye nta gaciro byaba bimaze. Igifite agaciro ni ukugaragaza imbuto ziranga ko wakiye Kristo mu mitima yawe. Imana idushoboze mu izina rya Yesu.